ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV na mu ngo abanyarwanda Jesu Kristo wampanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi aho muherereye hose narwaye ducurana ariko mu mbabarire rwose nongeye nagarutse Ayaya mana nyagasani we amakuru angezeho wune naririnze kujya nkomeza kuvuga kuri izi nkuru za Pastor Mutesi ariko mu mbabarire none ahangaha maginga ya ngaya mbivugeho uyu Pastor Mutesi no muskama uretse bere kubvisha kano hano Pastor Mutesi no muskama originale amarira yirirwa rira ibyo yirirwa avuga byose birimo scam nge wa naho byageze ntangira kumugirira muwe nkavuga ni uyu mugore bamwihorere enough is enough niba rubumva niba rubumva yumvise uretse abantu mwumve abareye koko ngo tugato Pastor Kurumba bareye koko nkubwo ngubwo ari bwumve ko ibyo bintu babimenye ute wabikuye ko atari we muganira ko mutabivuganye ko tanakora ntiyakora n'icyo cyaha ntiyakora n'ibyo kose ni nka kwakora ndabwo muhamagara akaba ari ngiye gukwitaba sibyo wamba bareye koko ibyo bintu kabireka So, uyu nguyu ni Mutesi. Yavuze ngo icyo gitangira umva hano. Pastor Kurumba bariye koko. Nkubwo ngubwo. Ati wamba bariye koko. Ni kuvuga ngo Mutesi na Pastor Claude bari bafite byinshi cyane baziranyeho. Byinshi cyane. Ibaze kugeza aho Claude ejo bundi yavuze akarira akazana n'ibindi bintu byibize hano mu kwaha kubera ko hari ibindi bintu ngo yagumishije mu mutima we Pastor Mutesi numwe mu bantu bitwikiraga mu murimo w'Imana ariko gahunda ye ari ukwikorera duploti ibyo kwigira mu bagabo ibyo kugira gute so hariya rero yarema arasaba Pastor Claude imbabazi amubwira ati Pastor Claude turimo turatwika ku mbuga nkoranyambaga yego ariko mbabarira wo kabyarawe runaka ntuzamutwike mu bintu uzavuga byose ati bya runaka byo ugira uregeze umbabarire nagira ikintu nakimuza kuza kubivugaho ngongera nkibaza Ese kuki ibi bintu by'agatwiko byaje ubu ngubu ku bakozi b'Imana byari bikwiye kweri ibi ntago ari ibintu by'i Rwanda mwoka byaramwe ni ibintu bagakwiye kuvuga bati bagakwiye no kwicara bakareba ukundi kuntu babikemuramo bagakwiye kwicara bakareba ukundi kuntu babikemuramo bitewe nuko barakomeza kugenda biteza abantu baraza kuza gukomeza kugenda batuma abantu bamenya ibintu byinshi cyane muri abakozi b'Imana ku buryo nta n'umuntu uzongera gusubira mu nsengero icyo cyo rwose ni ikintu bagakwiye kumenya yuko ari ibintu bitari ibyino ni nayo mpamvu tuvuga ngo mana nyagasani impamvu tuvuga ngo ikintu cyose cyagakwiye kubera mu bwiru cyakagumye kuguma mu bwiro ariko apana kuvuga ngo wowe urajuzanya imabanga yo mu buriri urajuzanya ibintu bya hehe ubizanye gukaruba ibaze nk'uyu mukozi w'Imana ngo ni pastor harya ngo ni Pastor Claude na ko Pastor Mutesi abantu bari bazi ko ari umuntu w'umumama uraho ngaho witurije ukunda Imana ukunda gusenga ariko batunguwe no kumva ibintu bimuvamo batunguwe no kumva ibintu akora uziko jyewe nyimara kumva biriya bintu nahise numva nzinutswe ikintu biti dini reka nkomeze indodio ya kabiri hano hari nakandi ka audio nakundi muntu yamaye reka nako nkaba playingire reka nako nkaba playingire ibahan uretse gato Ba playingira kandi ka audio hano. Pastor Croix ashimye cyane amahoro y'Imana. Raho neza murakomeye. Nange ndara amahoro ndakomeye ndashimye Imana. Hanyuma rero urabizi uri umupastor inoba umufa
umuvandimwe wanjye hari ikintu kitari cyiza urimo gukora. Urabona ibintu bikorerwa kuri nimero y'uriya mugabo byose mba mbifite. Ano niba narakubwiye ngo bamwita nde uriya mwana ati kamarade yagize ibyo amusaba nk'ubu iki kintu nikimugeraho ndabivuga ngo mbwira ikintu mbwirwa. Uyu mukamarade ni umwe Pastor Mutesi ajya ajyaho bakajya gukorana ibiganiro. So bafite umukino biyubakiye wo kugira ngo bajye basikaminga abantu. Wabyumvi kuri Pastor Mutesi ubivuze ati kamarade yagize ibyo asaba uriya mugabo ati ariko hari ikintu urimo urakora gituma bashobora kuza kutuvumbura ntidukomeze gusikaminga. Kandi uyu Mutesi namubonye agiye kuri uwo muhungu ni kamarade akajya avuga ngo niko kamara. Reka nze mbabwize ukuri njyewe singiye kubeshya, singiye kubera, singiye kugira gute. Umuntu bita Pastor Mutesi nagende mu bakristo niba n'abakristo ndimo nakora ikiganiro. Umuntu bita Pastor Mutesi nagende yicare yiyeze asubire kwitorera ahantu bamubatirije iby'ubupastoro baba umwake niba koko yarabikunze iby'ubupastoro yongere yige bamwigishe atarya byuvuga ngo umuntu arabyutse mu gitondo kubera ko ari uzi gutera abantu imbabazi mu rusengero no kubabwira iby'ubutumwa ibyinuza ibya bya biganiro bimeze nk'ibya Alice ngira ngo muramwibuka Alice w'umuteka mutwe wakoranaga n'uwitwa Nyamuhombeza nawe w'ikigarasha wajyaga atanga ngo buhamya ngo ubukuntu bagiye kuzima ngo bagasambana na Madamu Samaki. Uyu ari uyu Mutesi nagende yicare aricyo bita ngo kwiyeza kuko isi yose imaze kumenya ko ari igisambo kandi nta muntu yakongera kwiba bamaze kumushyira hanze. Ibyo arimo rero byo kuvangarajya kurega ngo kuri za ribu ahubwo abo yibye bose bahaguruke bajye kuri ribu bajye kumureka. Njye burena mugira imwe ndavuga nti uyu mubyeyi yabuze umuntu n'ukuri kw'Imana bagire bamushyire hasi ariko nkimara kumva zino audio nahise ngira ubwoba mita nemera kuno mugore ari urunyamaswa ruranga. Iyo se umubona arimo ararira uzikarira ukagira impuhwe ukagira ngo ni umuntu muzima wahohotewe. Banyarwanda kazi rwose mu kabyaramwe ibi ndabivuze nongiye kubisubiramo Pastor Mutesi suwo kugirira impuhwe na gato. Pastor Mutesi ni igisambo cyo ku rwego rwo hejuru ariko se nanjye nkongera nkibaza umuntu utagira umurimo w'amaboko akora ariko ukajya kumva ngo agira ngo abagabo ngo n'ibiki byose hari n'akandi ka video nabonye avuga ngo bamuha za passe. Umuntu w'umupastoro muzima ashobora kuvuga imbere y'imbaga nyamwinshi ati bampaga passe? Sinzi wenda abakristu babwiririzwa muri zino nsengero nabi byo baba barariye n'ukuri kw'Imana ari igihegewe ndewe bababarize nk'uyu muntu ufite ubwenge buke ubundi yigishaga abantu bameze bate? Uko umuntu wize ntabwo ushobora kujya ahantu hari umuntu urimo uravuga ibintu bidashoboka. Ni nka bya biganiro nyine nababwiye imbere by'ibiganiro ngo by'ubuhamya bwa Alice. Uri Alice yajyaga avuga ibintu ubona ko nyine bidashobora kuba byanabaho nta nubwo bya byanavugwa n'undi muntu ari wese ku isi ariko kubera ko yarazi ko ari ibyo bicuruza yacuruza amakasete menshi cyane ariko kubera ko yarazi ko ari ibyo bicuruza akajya ahora bidevelopa akajya ahora bivuga akagira gute kugira ngo we yibonere amafaranga kugeza ubwo Alice yaratangiye kujya avuga ngo we yasambanaga ngo n'ingona ngo nizo bari baramushinze ngo ikuzimu
ariko wamubaze inzira igi kuzimu bacahe ntabikubwire ngo giye ngo najya gaminduka nginzoka ibintu nyine umva ko ari ibintu biri imaginaire hari abantu rero ubwenge bwabo butajya buhereza kuba yamenya ko ibintu giye kuvuga biri imaginaire kabantu batari bufate nk'ukura gwa rabita bafata nk'ibintu biri imaginaire hari abantu batajya bagira ubwo bwenge nibwo gutekereza mwe bena kokagene nibyo bya pasta Mutesi nawe Mutesi iyavuga niyo wumvise ibintu asobanura uba wumva ko ibyinshi biri imaginaire ashobora kuba ari nk'ibintu yarose akiri umwana wakaza kuza kubibabwira kuri ubu ngubu iyo rero umuntu w'umuhanga umufasha mu mitekerereze ukanamucallenginga kugira ngo n'ikindi gihe ntazongera kubeshya abandi bantu mumbabarire sinshaka kuvuga byinshi kuri uyu mugore mumbabarire rwose mumbabarire kabisa hari abantu yewe njya numva banashaka sinzi ukuntu babimeze hari abantu